Naho mu karere ka Musanze umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James Kabarebe yaganiriye na ba rwiyemezamirimo urubyiruko basaga 400 bagiye kumara icyumweru mu mahugurwa abera mu ishuri kuri ry'umenyingiro rya IPRC Musanze nibyo twizwaho na Patience Shimwe aho yafatanyije na James Kakwerere Mu kiganiro cy'amasaha asaga abiri umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James Kabarebe yagaragarije uru rubyiruko ko gukunda igihugu ubutwari kugira intego n'ibindi byafashije ingabo zari zarapiye mu gutsinda urugamba rwo kubohora u Rwanda niyo mpamvu nibyo byose navuze byo kutakaza mu mutara gutakaza Nyagatare Gabiro akenshi ntago byaturutse gusa kuko abayobozi bapfuye no byaturutse no kuri discipline nababwiye ko rwari rwarasenyutse abantu baratsinzwe barihebye his excellence ahaziye leadership y'umuntu umwe ihindura urugamba ruba successful kugera ku guhagarika genocide no kubaka igihugu aho tugeze uyu munsi so leadership ni ikintu gikomeye umuntu umwe gusa lead umwe aho ashobora guhindura ibi bintu byose navuze byari bigoranye cyane akabihindura bikabamwe imbaraga mubona uyu munsi zubaka igihugu General Kabarebe yabwiye barwiyemezamirimo b'urubyiruko kwiza indangagaciro n'uyu munsi ruzikeneye mu byo rukora byose biteza imbere igihugu. Mufite amahirwe angana yo kuzakora ibitangaza muri iki gihugu kuko igihugu kirabaha amahirwe pe ariko umuntu kiguha amahirwe cyo kigatanga amahirwe ahasigaye ntabwo kigukorera urikorera ikizakubuza rero ni izindangagaciro mvuga Nutuzuza imwe muri izi ubwo uzaba utakaye murava mu ntara zitandukanye mu turere dutandukanye ariko muva mwamenyenye muzasanga mu myaka 10 hari ababasize intambwe udashobora kumenya uko ingana arabo muzasanga mukayoborwa ukibaza utunguyu yakuye amafaranga nta handa azaba yarayakuye yakuye mu byakunaniye yakuye muri discipline yakunaniye yakuye mu kwihangana kwa kunaniye urubyiruko ruravuga ko ibiganiro nk'iki byongera kurwibutsa inshingano rufite zo kubaka igihugu nta rwitwazo kandi rero natwe yanatugira inama yuko tugomba guca mu bikomeye ariko tukagera ku ntego twiyemeje ndetse tukagera kure so rero nk'urubyiruko uyu munsi rwari hano ndumva ko ntago bizatworera kugira ngo tureke ibyo turi gukora ubwo tuzakomeza dushyiremo imbaraga kuko tuzi neza ko ari n'abandi babikoze mu gihe cyari gikomeye cyane ahubwo kinarenze uyu munsi twumva ahubwo ibibazo byacu nta nubwo bizongera kuba ari nk'ibibazo ahubwo ni amahirwe kugira ngo tubyaze umusaruro kuko ari abaciye mu bindi birenze nk'uko umaze kubivuga kandi byari babashije kubicamo bikagenda neza aba barwimeza imirimo b'urubyiruko bagera kuri 150 barimo abafashijwe binyuze muri gahunda ya Connect mu myaka 10 ishize n'abandi bari muri gahunda zitandukanye zigamije kuzamura iterambere ry'urubyiruko Patience Ishimwe mu karere ka Musanze